Muraho neza abakunzi ba Cyprien Films, nk'ibisanzwe ni Cyprien. Izera ko channel iri gukomeza kugenda ibafasha kunguka ubumenyi butandukanye. Ndabibona murabingaragariza, subscribe ndazibona, abantu bakora subscribe, comment muri comment ndabibona, muambwira ko channel ari nziza, abanyandikira, abampamagara, mwese ndabashimiye. Reka rero dukomerezaho nari nacumbikiye. Duherukana ku isomo rya mbere ndi kubigisha uburyo ushobora gufungura Adobe Premiere Pro ugiye ugiye gutangira ku editinga. Ubu rero ngarutse kugira ngo dukomeza agace ka kabiri gakurikiraho. Ese software Adobe Premiere Pro yamaje gufunguka bigenda bite, amashusho yinjira mate, ese uyeditinga gute, uyatondekanya gute mu byukuri. Ahangaha rero niho tugiye gutangirira turebe uko bikorwa. Nkuko nari nabibabwiye rero, uraza ukajya aho wasevinze projet yawe. Uribuka ko nari nayisevinze muri Cyprien Films, ngaha ndaza nkayifungura, ugategereza igafunguka neza. Ntago wongera kujya muri bya bindi byo twatangiriye. Ahangaha projet bayarafungutse, icyo usabwa nukuza ukayikirikaho igahita ifungukaho, kuzaho wayibitse ukayikirikaho igahita ifunguka. Ngiyi rero ubu ngubu yafungutse, nukunguku yari imeze aho duherukira, nukunguku yari imeze. Duheruka mbasobanura no mafenetre cyasobanuye. Iyi fenetre ya mbere urabona handitsemo import media to start. Aha niho winjiriza amashusho. Ushobora kwinjiza amashusho uciye muri buno buryo, uretse ko uburyo bwo kwinjiza amashusho n'uburyo nka butatu. Hari uburyo bwo gukanda hano double click ugahita ugera ugahita ushaka aho amashusho yawe ari ukayashyiramo. Reka tubikore, reka tugende tubikora kugira ngo murusheho kubibona neza. Iyo rero umaje kuyaselectinga muri buno buryo uhita ukora open, ugategereza ubu ngubu bari kwinjiramo. Ubu ni uburyo bwa mbere bwo kwinjiza amashusho muri Adobe Premiere Pro. Amashusho yanjye yamaje kwinjiramo tayari, ndi kuyabona. Abona ubu ni uburyo bwa mbere bwo kwinjiza amashusho muri software. Reka turebe noneho uburyo bwa kabiri bwo kwinjiza amashusho muri Adobe Premiere Pro. Reka tuyasibe kugira ngo yongere imere nkuko yari imeze. Urabona isubiye kwa kundi yari imeze. Uburyo bwa kabiri rero bwo kwinjiza amashusho muri Adobe Premiere Pro, turajya hano kuri file, tuze hano hepfo tumanuke ahantu handitse ngo import. Hano handitse import, twinjiremo. Hanyuma duselecting ya mashusho nyine dushaka gushyiramo yose. Yose tuyaselecting, niturangiza dukande open. Urabona ko nubundi amashusho arinjiramo, yinjiyemo tayari ngaya. Ubu ni uburyo bwa kabiri bwo kwinjiza amashusho muri Adobe Premiere Pro. Hanyuma reka turebe uburyo bwa gatatu bwo kwinjiza amashusho muri Adobe Premiere Pro. Reka twongere yanga tuyasibe tuyakuremo. Uburyo bwa kabiri rero bwo kwinjiza amashusho muri Adobe Premiere Pro ni ukuyafata, ni ukujya hari ubuhazi ubusanzwe uzi aho amashusho yawe ari. Dore ngaya ukwinjira kuri machine bisanzwe, naho nagaru guca muri software. Hanyuma nabwo ukagenda ukayaselectinga, ukayaterura, ukaza ukayadropinga hahandi none muri ya fenetre binjirizamo amashusho. Dore arimo arinjiramo amashusho yacu ngaya. Ubu ni uburyo butatu bwo kwinjiza amashusho muri Adobe Premiere Pro. Uburyo bwa mbere bwanze, ubwa kabiri bukanga, wakoresha n'ubwa gatatu. Aha ni ukugira ngo nyine umenye uburyo bwinshi ushobora gukoresha mu gihe uri ku editing. Umu editor bagomba kuba afite ibisubizo byinshi
kugira ngo bimufashe kweditinga projet yihuta. Ubwo rero nagusobanuraga ino fenêtre ya mbere icyo imaze. Fenêtre ya kabiri iri hejuru yayo, iyi fenêtre niyo noneho tureberamo ibyo tugiye kweditinga. Avuga se image yanjye nimba wenda tuvuge iyi ngiyi, ukavuga uti ndashaka kuyifatira wenda ngiye nkahitamo reka nyifatire, nkavuga reka nyifatire hano, ndaza noneho nyigarukiriza hano, nkavuga ntigarukira, ndagafata mitenza gaterekemo. Ni ukuvuga ngo hano ino fenêtre mu by'ukuri akamaro kayo nako tureberamo icyo tugiye gufata turagifata kimeze gute, niko kamaro kayo. Noneho hano ubona nje nkahita nshyiramo ishusho, reka ngasibe nongere nkafate kugira ngo wongere ubibone neza. Hano nshyize ishusho bahita timeline, bahita kuri timeline cyangwa se sequence, uko wabihitamo kubivuga kose. Icyambere nuko umenya umumaro waho. Hanyuma rero ahangaha mbishyize ni kuri timeline cyangwa se kuri sequence. Reka tuze noneho nkwereke ino fenêtre ya kane. Noneho iyi fenêtre rero niyo turi bureberemo ibyo turi gukora. Ese ibyo turi gukora, ibintu turi gukora biri kugaragara gute, video yacu izabigaragara gute. Ko ikindi kintu ugomba kumenya nk'umu editor, nk'umuntu ushaka kweditinga story runaka, ugomba kuba ufite story mu mutwe wawe, wayubakiye mu mutwe wawe. Mbere yuko uyeditinga muri machine ugomba kubanza ukayubakira mu mutwe wawe, ukamenya icyo ushaka, ukabanza ukamenya se story yangira iratangirira hehe igarukire hehe. Ibyo ngibyo ugomba kuba ubizi. Kubera ko utabizi ni handi nyine ushobora kweditinga ibintu ugasanga nta meaning bifite, nta busobanuro. Umuntu arareba video yawe ariko nta busobanuro na buta icyabona. Rero umu editor mwiza no wicara akabanza akareba amashusho afite, akavuga se aya mashusho nayakoramo iki, ariko nanone gitanga ubusobanuro. Ibyo bintu ugomba kubimenya. Ubwo rero ngewe ano mashusho mfite wenda mberetseho gatoya. Impamvu ngiye kweditinga akantu gatoya no kugira ngo mugireho na notion uburyo ki abantu beditinga, uburyo ugenda ukurikiranya amashusho, uburyo yakata, uburyo ugira gute, kugira ngo ubimenye. Mu gutangira kweditinga story yanjye kugira ngo mberekeho gatoya uburyo ushobora kweditingamo, uburyo ibintu biba bikorwamo, gukoresha music kugira ngo agastory kanjye kaze kuba kameze neza. Reka nyishake music ndi bukoreshe ni iyi ngiyi. Reka nkora akantu, ndashaka gukora akantu nk'ako umuntu atabyibura, kugira ngo urebe se ni gute umuntu ashobora noneho kweditinga. Ikindi kintu ngiye kubereka ni tools ushobora gukoresha. Ese nshaka gukata ikintu ndakatisha iki, ibyo bintu nabyo ugomba kuba ubizi. Iyi tools, iyi kano kantu kameze nk'urwembe, ni urwembe n'ubundi kagufasha kugira ngo ukate. Urukirikaho ukaza ugakata. Urabona ko muzike yangira akatitse, kimwe nyishyize ku ruhande, ikindi kirasigaye. Bwari uburyo bwa mbere bwo kubereka gukata. Noneho ubundi buryo bwa kabiri bwo gukata n'ubundi ni ruriya rwembe, ariko noneho dukoresheje shortcut. Shortcut rero kuri clavier yanjye ndaza nkande kuri C cyangwa C Kinyarwanda. Iyo ukanze C direct kuri suri yawe hahita hazaho urwembe, uhita uza nyine ugakata aho ushaka gukatira, aza ugahita uyiterura. Kuyiterura rero ngira ngo mubonye ahantu nkanze. Iyo urabona tuno tuntu tubiri, kano ka mbere gasobanuye ishusho. Iyo ngakanzeho nkagakanda hari konyene, hagaterura aba ariko nkanda, haza ishusho ryonyene. Iyo nkanze kuri kano kantu kagaragaza ijwi, ariko nkanda, haza ijwi ryonyene. Ni ukuvuga ngo rero urabona ko ngewe manuye ijwi ryonyine, kubera ko rino nijwi ntago nari gufata ishusho kandi music nta shusho ifite. Manuye ijwi yango muri kubibona. Yango murabibona. Reka noneho ntangire editing video yanjye.
gushaka ishusho utangiriraho nyine biravuna kubera ko burya ikindi ugomba kumenya burya nimba video itangiye nabi abantu ntago baba interest yo gukomeza kuyireba. Iyo ikintu cyatangiye nabi abantu benshi bahita bacika intege zo gukomeza kugitega amatwi. Icyo rero ugomba gukora no gushaka intangiriro nziza. Ku buryo umuntu atangira kureba video yakabona biraryoshye. Reka niyambaze iyi. Urabona hano harimo abantu batambuka kandi simbashaka, ndashaka kwitangirira hano. Bara bose bamaje kuvamo. Ndaza nkahita nshyiraho kano kantu. Ndaplayinga video yanjye igende kugeza aho numva nshaka kwiza kurangirira. Reka wenda ize kuza kurangirira hano. Hanyuma mu kuyiterura ni kwa kundi nabibabwiye. Iyo nshaka ko iri buzane n'ijwi ryayo nkandamo hano hagati. Video izana n'ijwi ryayo. Urabibona ino pariti yo hejuru ni ijwi, kano ko hasi pariti ino yo hejuru ni ishusho, kano ko hasi ni ijwi. Kano kwa ngo iri ni ijwi, iri ni audio. Nuko ngo ubirebye na hano ari kwa ngo V1 video ya mbere ni image ya mbere nyine. Video ya mbere hano hasi ari kukubwira ngo A1 ni audio ya mbere nyine. Audio ya mbere. Noneho ndaza ibi ngiye gukora ntubyiteho, uzabimenya uzagenda bimenya numara nyine kumetriza software, kuko ibi ngibi bikorwa nyine n'umuntu umaje kumetriza. We icyo uri burebe nukureba ibintu biri bugufashe. Tuno n'utuntu nyine twudukora umuntu aba agenda ashyiramo. Ishusho rya kabiri ndi bukurikizaho ni irihe muri video yanjye, niryo reka ndishake. Ishusho rya kabiri nkurikizaho ni iri ngiyi. Kandi dushyiremo akantu kihuse ho gato. Iyi ni speed mba nongereyemo. Nubwo nakubwiye ngo nubyite ushatse wanabifata nta kibazo. Iyi ni speed mba nongereyemo kugira ngo birusheho kugira uburyohe umuntu uri kubireba, donc abone ko ari akandi kantu karimo. Iyi ni speed ndimo ndongeramo. Ndifuza ko ibi bintu ndi gukora ndi kugenda nongeramo no speed biza kuri biterwa na creativity y'umuntu. Wowe ijisho ryawe bitewe n'ikintu ushaka gukora, uburyo ushaka kugikoramo, nibyo bituma nyine uvuga uti reka nongeremo aga speed hano nkagabanya, hano reka nkore amabara, tuzabigeraho iby'amabara. Aha nyine ni hazamo ubwa artiste bwawe. Hano ni ubwa artiste bwawe buzira. Naho undashobora kweditinga ibintu agatondeka amashusho byonyine, nabyo ni byiza. Donc nyine niho hazamo itandukaniro ryawe n'abandi, kuko twese dushobora kuba turi kweditinga ino video dufite amashusho amwe, dufite ibikoresho bimwe, ariko ugasanga wareba video twakoze ukabona ziratandukanye. Biterwa n'iki? Biterwa n'ubwa artiste bw'umuntu. Nukuvuga ngo ngewe ubuhanzi nifitemo bwo kweditinga butandukanye n'ubwundi. Nukuvuga rero niho mpamvu uzareba video twakoze twese kandi twakoresheje software zimwe, twakoresheje ama image amwe, ugasanga video ziratandukanye. Naho ngaho bitandukanira nta handi. Rero nawe ugomba gukereya umwihariko wawe ku buryo editing ikintu abantu bakavuga ati kino kintu cyeditinze neza.
ngira ngo mwabibonye muri makeya uko ushobora gutondekanya inkuru yawe. Ngira ngo wenda ntago ari ngombwa ko mbasobanura story iri mu yanjye, nyango mwayibonye, buri muntu yabonye story yayo. Muri make rero editing bisaba nyine kubanza kubakira inkuru mu mutwe wawe bitewe n'amashusho ufite, ukareba amashusho ufite ukayubakira mu mutwe, hanyuma warangiza ukana editing nyine ukurikije ko story yawe ishaka uko iri buze kuza igaragara. Ntago ari ugupfa kuza utondekanya amashusho ushyiraho amashusho yose ubonye, amashusho yawe ugenda uyashyiraho bitewe na story yawe ushaka gutanga uko imeze. Ngira ngo isomo ry'uno munsi reka turi cumbikira ahangaha, tuzasubira n'ubundi ku yandi ma episode ya editing. Nukuvuga editing ni ndende, harimo color correction. Nk'iyi story uburyo na editinze ntabwo nigeze nyikorera color correction, ukwisa niko nari nayifashe kuri kamera. Nukuvuga ngo tuzareba ibintu byinshi muri editing, harimo amakara correction, uburyo ushobora kuringaniza urumuri nimba kamera yawe wenda yari yahiye, ishusho ryari yahiye, uburyo ushobora kurugabanyiriza mo hano, uburyo none ushobora gukora color grading, uburyo nyine ruku noneho ya video yawe uburyo iri bube isa. Ibyo byose tuzagenda tubireba. Editing ni ngari, gusa nkubwira ko biroroshye uzabimenya. Icyambere icyo usabwa gukora ni ugukubana nanjye, nuko nkurikira ugakurikirana video zanjye zose ngenda nshyiraho, hatagize nemwe gucika. Birumvikana kora subscribe, ukore like, ukore share no ku bandi bantu wumva nyine bakunda bino bintu. Hari abantu benshi bakunda bino bintu ariko ugasanga abacibwa intege no kubura ahantu babyigira. Nizere ko rero wowe unkurikira, uri kurushaho kunkurikira, hari ikintu uri kurushaho gufata. Kora subscribe, sharing, ukore like, kandi we wamaje gukora subscribe ndagushimira cyane, ni iby'agaciro, warakoze cyane. Nkwibutsa kunkurikira kuri Instagram, Twitter, Facebook, aho hose ndi followinga, wagenda ugakora follow tukajya tubana, kuko naho haba ari ibintu byinshi ngenda shyiraho. Reka rero ngusezere, wakoze kubana nanjye, amahoro n'imigisha abane nawe, turi kumwe.